Doctor ntabwo mwatubwiye uburyo kunyanyagiza amafaranga mu bukwe umuntu akafata inote nka miliyoni za bitanu zigize miliyoni akazijugunya ku bageni bya bintu bitwaye iki reka nkubwire ethically ubundi nibyo wowe umutima na tuve ku bya yego umutima nama wawe ukwereka ko ari byo ese igiye gufasha umuntu ugomba kwiyamamaza hariya ngo bamenye ko wafashe ese umuntu iyo ufashe umuntu uramunagira ariko no iyo ufashe umuntu usuramunagira kunagira rimwe kabiri gatatu hari ikintu hariya cyo kwiyemera kunagira umuntu ubundi uramusuzuguye nimbwa ntibazikinagira bazishyira ku isahani none ugasanga nawe wemeye urunamye ko kura yatoye apana iyo nitesha agaciro n'agasuzuguro nawe rero urateza umurindi ko basuzugura amafaranga y'igihugu cyangwa ngo baragufasha unabaze zira note ntabwo zageraga nk'ibihumbi 30 cyangwa 50 nubwo yabari na miliyoni agaciro kawe agaciro k'igihugu cyawe kagura iki abastare nabo babibyamamare badufashe ntabwo yuzanye umuntu kugira ngo amenyekane ari ukugenda nyanyageza amafaranga mu mujyi wa Kigali abantu barwanira inote bahakomerekera inote zicika bakomeretsanya ntabwo ari byo mufashe ugende ufate igikorwa cy'urukundo rwose ntabwo gufasha binaniranye ufata ipinda ugende uvuga ati association y'abantu bacuruza ibi bintu ngaya ndabafashishije aho ngaho rwose ushaka kubikamere ariko bikorwe mu buryo bwo kubaha amafaranga no kubaha buri gufasha kuko harimo kutubaha amafaranga harimo no kutubaha abo uri gufasha uvuga ngo urafasha kera ntibagega batwigisha ngo akaboko k'iburyo nigatanga akimoso ntikabimenye nukwanga ko umuntu azajya atanga atari umutima wo gushaka gutanga ahubwo ari umutima ari ugutanga kugira ngo umenyekane